ariko mbere yo kujya kwa Kagame nari maze nk'ibyumweru binasinzira ndarantekereza so nzamugeraho gute, nzaca nkajya njya kuri Twitter nkamwandikira mu gikari ntasubize, ahantu hose bifata umwanzuro wo kujyayo. nuko nagezeyo baranyakira neza, abasore bamurinda baba bari kuri gate, baramaze ushaka iki, bashaka Papa Ivan, naho navugaga ko ari perezida wa repubulika nshaka Papa Ivan, amushakira iki, tuganira mfite agenda nandikagamo ibintu byinshi cyane, ibyo nashaka ko tuganira biri muri agenda. nuko muraganira iki, sekirite nasiyonari, diplomasi, ibintu byinshi nyine nkabirondora. ngukora iki se, ngo ndi umunyamakuru ufite ibyangombwa, nkabereka press card mu makarita asanzwe aranga abanyamakuru ikiri valide, nkayibereka bakavugira mu byombo byabo byabayobeye. mwese ni ubwa mbere ubigeze ushaka perezida wa repubulika, ngo ni ubwa mbere ko muri 2006 nigeze kwakira abana muri village Rugwiro, ngira opportunity nanjye njyayo kubonana nawe, nubwo muherukira. nuko banjyana kuri barriere ya kabiri, urashaka iki, yamena yirenze nta n'ikibazo, gusa bamaze mu nzoga, oya nta nzoga nywa, bakashyamo alcohol test ubumve ko nta kintu nanyweye, nari maze nk'ukwezi nanywa inzoga, mba ndarokotse. banjyana kuri barriere, bari bayifite abo babanza baramuhamo, babona nta kibazo, ariko bakajya bavuga ku byombo cyane. ndabashimiye bakurikiye Umuryango TV, gendeye Joseph Akuzwe Umuremyi, ndi kumwe na mugenzi wanjye Matata Christophe. hari Jean ijyaho ni Christophe gusa. Christophe ugira mutagatifu ryari Christophe, nta mutagatifu nzi wa Christophe, ntawe nyambyita kubera ntabaye mu idini cyane. ntagira umunsi ndangira ni ku ya mbere z'ukwa 10 premier de sambre tuse hajya abantu ni nono nana nene abo bose nibwo bagira umutagatifu ko nta ndakoze ko ndawuza uwo munsi nzaza zirikana aho ngaho niba utabyibuka. good Matata ni umunyamakuru, Matata wigenga, wigenga, ni umunyamakuru wigenga, bita aba freelancer, atunzwe n'umwuga w'itangazamakuru, ariko twamutumiriye ravuga ngo ni ikintu kidasanzwe, kavuge gutyo. ari mu bantu bigeze guhaguruka mu rugo bakajya kwa perezida, bagiye kumureba, kumusura, kanirisa byose. reka rero tumuha akanya tubwire Mata, wahagurutse mu rugo byagufashe gute ngo ujye kwa perezida, ko perezida atari umuntu? so ndabizi perezida ntabwo ari umuntu, ariko uko byaje Kagame niwe modo wanjye, sanzwe ari modo wanjye, numaze iminsi myinshi cyane nshaka kuzamugeraho, nkamugezaho ibibazo biri mu itangazamakuru n'ibibazo byanjye bwite. so le 18 tariki 18 z'ukwa 8 2018 ntabyutse bisanzwe, njya kuri ARG aho dukunda gukorera abanyamakuru, nkora inkuru bisanzwe bigeze saa 5, njye Nyamirambo, mu isoko ry'Nyamirambo njya kugura agakote keza n'agakweto kugira ngo nseruke ngewe usa neza. nuko mfata umumotari ntagenda, tugera peyaje, ndavuga ngo zamuka hariya, uzi ko ari mu gihugu, ntabwo nyine nari nzi ko atari uwo munsi, nawe reka ngende mutegereze, hari mu Budage mu nama yaje bya bihugu 8 bikize. wari wagiye kumutegereza mu rugo? nari wagiye kumutegereza mu rugo, ndagomba gutaha uwo munsi n'inama yari kurangira. nuko motari tugiye yamparikayo iwe mu rugo kuri barriere, apana iwe mu rugo nane kuri barriere, motari mu Kiyovu kuri residence. motari ahita yirukanse ndahaguma. wari wishyuye se? ntabwo nishyuye se ncika. waramubwiye se ugiye kwa perezida? oya yabonye, namubwiye ngo hagarara hano, mva kuri moto, ahita yirukanka. kuko bitemewe guhagarara hariya. kuko atakwishyuje se? yari afite ubwo yose yirukanka, ahubwo yari azi ko bahita bamurasa, njyewe mbaga nta bwoba afite. ariko mbere yo kujya kwa Kagame nari maze nk'ibyumweru binasinzira, ndarantekereza so nzamugeraho gute, nzaca nkajya njya kuri Twitter nkamwandikira mu gikari ntasubize, ahantu hose bifata umwanzuro wo kujyayo. nuko nagezeyo baranyakira neza, abasore bamurinda baba bari kuri gate, baramaze ushaka iki,
ashaka papa Iva nawe navugaga ko ari perezida wa repubulika ashaka papa Iva amushakira iki tuganira mfite agenda nandikagamo ibintu byinshi cyane ibyo nashaka ko tuganira biri muri agenda nuko muraganira iki sekirite nasiyonari diporomasi ibintu byinshi nyine nkabirondora ngo ukore iki se ngo ndi umunyamakuru ufite ibyangombwa nkabereka press card mu makarita asanzwe aranga abanyamakuru ikiri valide nkayibereka bakavugira mu byombo byabo byabayobeye none se ni ubwa mbere ubigeze ushaka perezida wa repubulika ngo ni ubwa mbere ko muri 2006 nigeze kwakira abana muri village Rugwiro ngira opportunity nanjye njyayo kubonana nawe nubwo muherukira nuko banjyana kuri barriere ya kabiri urashaka iki ya mina irenze nta n'ikibazo gusa bamaze mu nzoga oya nta nzoga bakajyamo alcohol test ubumve ko nta kintu nanyweye nari maze nk'ukwezi nanywa inzoga mba ndarokotse banjyana ku yindi bariyeri bari bayifite abo babanza baramuhamo bakora nta kibazo ariko bakajya bavuga ku byombo cyane bamaze nk'iminota igahe nka 30 buri bariyeri namaze iminota 30 keretse aho namaze isaha irenga njya ku ya kabiri bigenda gutyo same situation njya ku ya gatatu ngeze ku ya kane sanga ntago ari abasirikane ni abantu bambaye civile bambaye amakote bisanzwe warenze eshatu zose imwe bakubwira genda ujya ni bimwe ugenda ujya hariya bariyeri ntarengwa niyo ya kane bose banapima se bapima ko nta kintu ngo baza ndakora imodoka ije ngo wose uje ariko mbabwira ngo wowe ntabwo ari tuza naza mu kanya bakanshijisha ngo turaganira birangije barangaburira ibyo kurya saa sita uretse gato wageze ku bikote wahageze igihe kise nageze saa 5 bariyeri ya mbere wagezeho saa 5 mava saa 10 bakimata ibibazo nuko iya nyuma niyo wasanze iriho abantu bambaye amakoti banjyana muri salo barangaburira bara nziza mbona amazi niyo babwiye ariko ngo nawe ndashonje mu byo kurya n'icyo kunywa barabizana ndarya ndanywa umuceri n'inyama n'ifiriti ndarya nabifoye se babifoye nuko bigeze hagati nkabona baragenda bakansiga mu nzu njyenyine yari inzu imeze gute se inzu nziza cyane VIP irimo nk'icyumba cy'inama nameze nk'ahabera inama nuko baragenda amara iminota nka 20 bataje nanjye kurya se ahantu bagiye kumuzana cyane kandi ubwo maze kurya nagiye kubona mbona ribiraje nibwo ribiraje gitangira imodoka ya ribu yatangiye 2018 muri imodoka ya ribu rwose iraje iraparitse abaje parambwira ngo rero turakujyanye ngo ntuhindukire mbona banjyanyiraga leta ariko ngenda ndeba bamwe ngo ntuhindukire iparitse hese yaraje muri president iwe mu rugo bariyeri irinjira banshyiramo ngo tugende ahantu tugiye uraza kumubona ariko bambeshye ngo sindebe inyuma nuko tugeze muri ribu mu myirondoro byanjye barebamo banyaga telefone bakajya babona muri telefone harimo abantu benshi b'abafana tuvugana harimo abavugizi ba polisi harimo kuvugira polisi mu mujyi wa Kigali harimo abapolisi benshi bakomeye ribu nose gusanzwe n'inzoga ngo ndazinywa nose gusanzwe ikibazo cy'umutwe ngo hoya bikabayobera gamagara abanyamakuru bahamagaye bitwa Raoul ramuzi bamagana Mwamba Viator kuko ari abantu twari twavonye umunsi kase ngo matata nta kintu ugeze ajya barabamuha ibyo kurya bihumanye ngo hoya kuko muzaza kuri ribu ejo naraye uyu munsi muri ribu witano babyuka baraza barababaza bakoresha statement bandika baraye bafunze muri kasho kugira ngo nyine nari natangiye kurwana nkubita abantu bashyira ku ipingu bashyira muri kasho kubita abantu heza abantu bari kuri ribu bose bafunze nkabakubita nkavuga nabi ngo ngenda ndashaka perezida wa repubulika nkajya ndirimba harashize igihe kinini tuvuye mu itora ry'igihugu nkajya ndirimba sanimo zose zinkomba buryo uyu mugabo izo ndirimbo zose zo mu itorero nkaziririmba nkoma amashyi tubyuka fande itayezo baramuhamagaye uramwibuka akiri umuvuzi mu mujyi wa Kigali baramuhamagaye araza asanga ndi kuririmba icyaka kiranyishe ahita ajya kungurura amata ya Highland sinzi cyane dumye nkosa ndetse yafunguranya mu menaho yambaye iniforume ano wese avuga ngo reka banjyane Ndera nuko bahamagara mukuru wanjye na mushiki wanjye baraza kuri polisi bataje imodoka ya polisi ambulance banjyana Ndera
indera kugerayo ni cya gishinge nyine bagatangira kukuvura bisanzwe. nuko nagezeyo nabonye umukuru w'igihugu nageze ku cyo nshaka ribiti byivangamo. ese ko banarwanaga niyo babagaho gute? ni ukubyuka mu gitondo cya gishinge gituma umuntu agenda gake gake bakigutera bwa mbere uje ukihagera. niyo ndamukanyo niyo umuntu yakubeshyira ngo urarwaye uje uri bunamuze bakigutera icyo bakiguteye tugagara umunsi wa make gutera bivuga ngo niyo yakubeshyira bakubeshyeye bari wambeshye nyine. ariko nanagizemo aka trouble mentale uko naganiriye n'abapsikologe n'abantu bazi ibintu bya mental health barambwira ngo afite ikibazo cyo mu mutwe reka tumuvure. barebye basanga nari ndwaye depression, umunaniro mwinshi. urabyibuka ko nari mfite ikiraka Depite Habineza yamamaza nakoreshaga Twitter ye nzenguruka igihugu cyose nta kuruhuka neza bihagije ndi kuri Twitter. Shaka twese twazengurukaga amata. Nje nakoreshaga Twitter cyane. Ntabwo naruhukaga. Nje ntabwo naruhukaga cyane. Ko twese twazengurukaga. Banywaga n'akabyeri gakeya. Abantu bose basanga cyo cyabiteye. Ikindi hamwe ngo ushobora kuba ufite depression yagendaga kabije. Ariko kiba gishinge nicyo bakwakiriza. Nicyo bakwakiriza. Barakigucomeka ukamara nk'iminsi nk'itatu utarabyuka. Kiba kirimo ibintu byose, proteine, ibintu byose babirimo. Ntabwo ukenera kurya. Nta kurya nta kunywa. Nuko rero indera ndahaba nabonaga n'abandi banyapolitike, abasirikare bakoze amakosa. Hari abasirikare bakora amakosa bakavuga ko bafite ikibazo cyo mu mutwe bakajyana indera. Kuko indera haba hari n'abantu na military ziharinda kugira ngo batatoroka. Abasirikare twibera inshuti dusangira mu gitondo babyuka mukamuha igikoma muranza mukabyuka mugakaraba saa 11 mugafata imiti muri kunywa igikoma nimwe za mu gitondo ibaze ahantu gishinge cyo gusinziriza n'ibinini bakubyuka saa 10 za mu gitondo nimwe mpamvu ugiye zindi usanga bose baba baryamye ku rubarasa kubera igishinge n'umunaniro. mwamara kunywa igikoma mukajya mu misa mwaho mu misa mugatangira activity hamo kiliziya wandara gutyo gake habamo sare A na sare B. Sare A ni yabarembye, sare B ni yaborohewe. Urabona tukajya muri B, muri A yabarembye ni ansanga abantu bambara ubusa batiyitaho bana bataboza utabasha kwiyoza ari umuganga ukoza ari uguha imiti ntacyo ubasha kwikorera kuko uburembye. Iyo uri muri sare A nta n'umuntu wemerewe kugusura kuko uburembye yabiteye agahinda kubona umuntu wawe ahora yambaye ubusa ntabwo bisa neza. Nuko maze mu byumweru 2 banjyana muri sare B nari maze koroherwa. Ariko abagabo baba ari ukwabona abagore uko muhura mugiye kubyina gusa. Hari sare buri akabiri bajya kubyina. Aba DJ bakaza bakashiyamo umuziki mukibyinira. Umuntu wese agataha, abakobwa bagataha n'abagabo bagataha. Nuko abantu baduzongwa rero ari danje mukajya mu misa tukava mu misa tukajya gukina basket hamwe na za biyari urese akina umukino ashaka. Ibi bitaro birahenze ntabwo ari nk'ibitaro bisanzwe. Ibitaro bigaburira abantu mu gitondo saa 6 na dina nimugoroba. Urumva ko ari ibitaro byiyubashye. Nuko abantu bose barasuraga abo kwa fande basura abajepe baza bakansura. Ndabyuka ruwazaga w'inyenyeri 3 mu kapitene. Arambwira ngo fata telefone zanjye ujye umpamagara mu bitaro. Nagiye kwa muganga nta mituweli mfite barayishakira kuko ari wanjyanye mituweli ndayibona hari cyo nagiraga ndi kuri mituweli bari kwezi njya kwa muganga akanyandikira imiti. ubwo umunsi warangira umunsi wagenda gute mukava mu misa mukajya gukora amasuku mukamesa mugakoropa aho muryama. Abara kubikora biganya nka saa 5 mukajya gukina imikino basket, abakina biyari, abakina amakarita. Kuri amwe mumeze ugenda gake se wakinaga ikimo. Hakino ufite akabaraga nge ntacyo nakinaga. Nirwaga njyamye ndi kugana n'abaganga psychologue tuganga baho nyine. Nuko sasa zagira mukajya kuri lunch. Lunch mukarya bateka ibiryo byiza n'inyama rimwe na rimwe n'agafiriti mukarya. Aho kuri lunch mukajya kurya amasaha 2 saa 7 kugera saa 8 kunya mugabo muri activity mukareba televiziyo abo muri televiziyo abo muri abo bahita bayimena rwose ntiyamara na kabiri bahita bayimena ko bigo barwana ugeze bahita kwambura ibintu byose sentire inkweto ibyuma bikomeretsa
byose bikwamura iyo ubonye urwana bagushyira muri kasho ahantu bita muri zaruwa barazica baranza akazica iyo urwanye bagushyira muri zaruwa ahantu hameze nka kasho ukabamo wenyine wakoroherwa bakakureka utakoroherwa bakatera igishinge bakubaye ugarutse mu buzima buri normal ubwo umunsi ukaba urarangiye mukajya kuryama tukanza tugasenga bakaduha imiti saa sita baguha imiti na mu gitondo na nijoro mbere yo kuryama uranza ugafata imiti nuko umunsi urangira muri weekend kuko bitandukanye nta baganga baza muri weekend mwirirwa mu gipangu mwenyine haza umuganga umwe ukubaye imiti n'urarizamu mukimwirirwa mukina muri televiziyo nuko televiziyo biriho iki se ibiriho amakuru ndabyibuka Victoire na Kizito bafungura narindi kwa muganga ndeba amakuru kuri flash ngo Kizito na Victoire babafunguye mu mbaza za perezida urumva ko umuntu aba medita nabirebye bisobanukirwe ariko harabo amatora depite yabaye ndi muri kasho ariko nawe mfite ibiraka ameze nka kasho ndani nka brigade ndani mfite ibiraka amatora y'abadepite yabaye ndi mu bitaro niyo gushaka no gutoroka umunsi umwe baramfata ataba banshyira muri kasho ni nka gereza iyo bitaro ni nka gereza kuko habayemo abasekirite bacunga umutekano nta muntu wemerewe kurenga igipangu hahora hakinze umuganga iyo yaje arakingwa akongera akabakingirana muhora mukingiranye kuko muri akenyeye mwakwangiza ibintu habiri bakubita abaganga nuko ubuzima bwabo bumeze hariya ubwo se muri amakuru mukayasobanukirwa mwese abantu kurwara mu mutwe santé mentale ntago hari uburwayi bukira n'ubudakira hari uburembye cyane n'utarembye cyane nje kuko ari ubwami nayo ndwaye kandi ari byo mu muryango cyangwa ibirozi n'ibishitani adabo baba ari yose ababoswe ibishitani byo mu muryango nje byari ibintu bavanye mu kazi stress na depression ibintu nyine byo kwara ababyeyi kera ukiri umwana nkanye na viye bamwishe afite amezi 3 na meri muri jenoside simbazi nakuze ndurwa n'abandi bantu bamenda mbumugabo ibyo rero nibyo byanteye ayo depression ko nakuze nyine nta babyeyi nzi ntaki navana mwe nabonye nkuze nuko byagenze hari aho hamaze igihe kingana iki namaze amezi 4 ntaha ngaruka utaje nyine iyo uraye bagusezerera avuga ngo genda umare icyumweru mu rugo iyo byanze bakugarura mu bitaro ngero byaranga kwangukira byari byaranze burundu byanze dufata icyemezo cyo kujya mu bapfumu iwacu banjyanye mu bapfumu umupfumu ku Ruyenzi bita Mukwiye niyo wanyijije ibintu byo gusaya turabireka tujya mu bapfumu tuyoboka inzira ya gipfumu kuva najya mu bapfumu sinongeye kurwara umeze neza nese umupfumu yaguhaye ikimata yamaye ibyatsi imirizo y'ingwe ibintu byinshi cyane utamenya gupfumagura asa n'ubizi buriya kuvura kwa muganga ntabwo wakira ibisazi ntabwo wakira indwara zo mu mutwe bisaba umupfumu utaze kugira abakurikirana umuryango timu oya none se Mukwiye atuye ku Ruyenzi igihara ni ahantu hitwa mwibimba ubuze ntujye uhora ujyayo n'ubundi njyayo iyo numvise ameze neza njyayo ujyayo akankorera treatment akamvura iyo nabuze ibitotsi njyayo akankorera imihango myinshi cyane rero nkasinzira uwo mwishyira gaheze oya ntabwo tumwica kuko yazanye n'iwacu ni ihene gusa uburi ihene mu isoko mukayibaga akayikorera imihango imigenzo ya gipfumu nuko gakira ariko umuntu atazi bamuca amafaranga menshi yewe mwajyanye hari umudamu namurangiye mu 1500 ariko yarakize nawe ko mudamu ko ni ihene gusa twabaze turamuhereza ariko iwacu banamugurira n'inzoga ari inkwe nkayi bageheze twayigusantu bita mu ishusho irunda n'ujye wumva kwa noze bari abasaidate batuye niho uwo muntu atuye kwa abasaidate niho atuye ni nawe mukurangiye hoya grafre yagiye gutura yo baramumurangira bavuga ko afite umwana ufite ikibazo ubindera aba muzamuzane mpangane n'ibyo bishitane cyangwa amarozi cyangwa ibintu byamuteye yasanze ari by'amarozi se ntago ari amarozi yamwe n'abantu banduze ngo dukora n'abantu ngo dukorana niko yambwiye ariko abana besha abapfumu banabeshya ariko gusa yaramvuye kuva naje sindasubira mu bitaro navuga mu bitaro namara ibyumweru 2 nkongera nkajya crise nkayoberwa hondi wovuyeyo ryari bo mu kwa 11
septembre tariki 9 z'ukwa 11 none asezereye ibitabo uwuhe mwaka 2018 kuva uwo mwaka sindasubira mu bitabo ariko hagati yo mu kwa 8 mu kwa 6 no mu kwa 7 no mu kwa 8 no mu kwa 9 nta mezi abiri nta kwezi namaraga mu rugo ntarasubira mu bitabo ubwo wowe wagiye kumura mu kwa 11 mu kwa 11 arambwira ngo ntuzonye kunywa imiti y'indera ujye unywa ibyatsi byanjye ubu nturasubirayo sindasubirayo kandi mba numva ameze neza nturongere ibyo byatsi n'ibyo guhaye n'ibyo ntarabinyweye nibyo ninyweye ariko kwa muganga naho njyayo bakankora control bampa imiti sinyimwe ayijugunya ukayijugunya cyose bantera agashinge bita ardor de canoise kuko nyine bantera ibindi nkabijugunya uzayinywe imiti yariya ntiwanabyuka abantu bumva nta kabaraga nta na kimwe wakora none se ubwo nturumva utica imiti cyangwa se iby'ikizungu se bimaze iki iby'ikizungu ntacyo bimaze keretse iby'ikinyarwanda ngirayo ikinyarwanda ujyayo buri munsi njyayo buri kwezi nawe base nk'uriya mugabo ko atari urwego yimutse cyangwa akigendera ni iki ariko aratuye kuko afite n'amasambu n'ibiki byose yenda warwaye cyangwa akagira nicyo kibazo atari ivuriro uvuga ngo ni umuganga ukora nicyo kibazo rero niyo myumvire dufite neza ko ariho ntuje iyo ngiyo niho ntuje ndumva ntuje ibyo byo ntabwo nari mbizi ntabwo ari ubizi amaye ntiyafite umupfumu unyitaho tugenda agakora imihango agatekera akagira gute byose akirukana ibishitani n'ibiki byose akirukana ubu se mu buzima busanzwe ubayeho ute ubuzima busanzwe kubera kurwara akazi karahagaze so mbayeho mu buzima butari bwiza mbayeho kubera abagira neza kubera akazi nari mfite karahagaze nari umunyamakuru mfite ikinyamakuru cyigenga so kiza kuvaho kubera narwaye mbura ubushobozi bwo kugisubizaho so n'ubu ngubu ibyo ndi gukora ntuyitura kandi ikora nk'umuntu akamubwira ngo nyandikira article nkayimwandikira yama icyo 1000 yama ibyo 2 nuko kubiheruka n'iryari iheruka ni inkuru nakoze umurenge wa Runda aho ngaho ibintu bya covid n'amashuri covid mu mashuri nagiye sura ibigo byo muri Runda nka 3 njya kureba Mwizerwa rafite igitifu turabaransa nkora inkuru nziza cyane baranayihembye muri ayirishe Popote niwe za projet barayihemba amafaranga nishyuramo inzu ubuzima burakomeza 80 uranabizi nawe urabizi uba muri komite executive ya ayirishe zirazo kuko ziriya nemeru gukurikirana ubuzima bwa buri munsi bwa association nizo meru kabona kubiswe usaba iki sinzego inzego naragiye kuri GoFund urayizi website yitwa GoFundMe ari website ushaka gukora fundraising kwivuza ufite nk'ubukwe ufite iki website ujyaho ukavuga nimba ukeneye amadolari 1000 yo kwivuza abajya neza akagenda bashyiraho ugasharinga cyangwa amadolari 10 ikajyana n'icyo birafiringa so cyose abantu uko leta yakitaye ku bantu bafite usaba guhangahe nabe natanu nyine nayikoze cyitkozwe nk'umuntu nkawe yikoze ngo ufite umuntu shaka dukora fundraising kuko uzwi ufite platform nini we amafaranga yaza so cyose aba leta ni minisante igire igikurikirana abarwayi bayo bafite ibibazo byo mu mutwe babasabire ifashanyo kuko iyo umuntu arwaye ziriya ndwara ubushobozi bwo gukora buragabanuka ugasanga ubaye nk'ikirema ntabwo ari ukabasanga ubaye dekuraje ukuntu ibyo yakoraga bikagabanuka ikindi ni ukusaba ababyeyi na sosiyete rusange ntikabone umuntu warwaye ziriya ndwara ngo imuhe stigma abaye gukorera ihezo stigma so umuntu afite nk'ubu nanjye afite nzatera ivi nzashaka umugore uri umuryango kurambagiza bakabatuye umuntu ubu babireke ariko njyewe amahirwe mfite fiyanse wanjye ntabwo abinyangira uramufite ndamufite umuvanye hariya cyane oya twarakundanaga kera ariko nako yize ibintu bya mental health arabizi azi ko umuntu ashaka kurwara mu mutwe areka agakira none se kucya kwemerera kujya ku mupfumu imiti ukayijugunya none se kwa muganga ko byanze kwa muganga iriya miti yo kwa muganga ndanabivuga na minisitiri ngamije byuma iriya miti yo kwa muganga ni ibiti bavana mu Buhinde
ibiti bitavura bisinziza abantu bikabamererwa nabi abanza bikoramo story imiti yiriya ntabwo ivura kuko statistique nka 80% y'abantu barwarira hariya bahora mu bitaro ntibavayo ugasanga umuntu amaze imyaka 15 yivuza urumva c'est dommage birababaje kandi wagombye kujya zabaza karita shonga depression igakira akabikira urosa kubera bivuga kusa community komanda imiti itari fort bazana imiti imibisi itari myiza kubera bivuza kuri mituweli aho umuntu avuye hano akajya nko muri Espagne cyangwa mu Buhinde amaze ukwezi bamuha imiti agahita akira burundu sinumva impamvu leta itazana iyo miti nashatse rero kwibaza Karita Shonga uramuzi division manager wa mental health muri RBC Karita Shonga muzakimwaze nk'abanyamakuru imiriya miti ntago ivura pe niyo mibibaho ituma irakugagaza ukagagara ntukira ushaka kuryama nk'iminsi nk'itatu utarabyuka hanze ubu bagufata nk'umuntu warwaye mu mutwe se cyangwa hanze abanyamakuru nibo babizi bonyine kuko ari societe ariko abandi nta muntu ubizi cyangwa se n'igipangu nkodeshamo kuko njya gufata imiti hagiye transport ibura nkabwira muri gipangu ko amafaranga njye gufata imiti akayama na famille abizi nuko abizi ntago ari ariko n'abanyamakuru mu Rwanda utabizi n'inzego RMC barabizi ahubwo ahirije nayo irabizi ako sinzi impamvu ntacyo bakora ngo nabo muri ubuvugizi ariko buriya nzabegera ubu ikarita yawe iracyariho y'ubunyamakuru iracyari y'ubunyamakuru barayiguha n'ubundi barayima nta kibazo nubwo yarangiye ariko barayima ibinyamakuru se uri umufreelance abo ugiye guha inkuru ntago bagira icyo oya nta kibazo inkuru ndayikora neza nkayitsapa hari n'inkuru ntanga muri ntuze ngo bazihembe muri HDI natanze inkuru nubwo batayihembye ariko hari inkuru nziza bamaye na certificate izo nkuru nakoze nta muntu ujya unyimikiraka hari ibyo nkora kuri YouTube nkajya kubaza abantu interview hari inkuru nandika mu binyamakuru no kuri social media hari abiraka njyamo nabyo kuri Twitter Twitter ndacyayakora ndacyahitinga kuri Twitter ufite followers bangahe sasa ejo baranyinjira mfite 7,000 baranyinjirira ariko Twitter kuba ufite followers benshi ntabwo ari cyo kibivuga ugomba ngende influencer social media influencer buri kanya mba nyiriho akantu kose nkamenya mbere nkagakiraho inkuru nkaba wa mbere mu kumenya inkuru abafollowers bagenda bazi nimba urugero umuyobozi wageze amageragere bamugati 30 ukareka baye iminsi 30 kabagashizeho abandi bararayikinga cyangwa bari tweeting nuko ndumva ari ibyo n'uwo ufite ubushobozi bwawe bwo gukora uracyari capacité intellectuelle cyahari ikibazo niyo miti itavura gusa ni imiti itavura muzatubarize mu bapfumu ariko inama nagiye abantu bakajya mu bapfumu bajya bisengera bajya basenga batavuga ngo ntago nese inzira yo gusenga bajya banasenga n'Imana irakiza Mata urakoze cyane murakoze ko abashinzwe gukurikirana indwara zo mu mutwe bazagira icyo bakora bagakemura navuga ko kwita kw'icyo kibazo cyo gufasha abantu ikindi nuko ngo ishobora kubidahe ihenze cyane niyo waba ufite mituweli kuri mituweli ku kwezi wishyura ngahe 57 kandi ugomba kwifata buri kwezi urumva 57 ubwo ibiri kuri mituweli ayo ni 15%. Ubundi nkafite facture z'ibitaro 500 ariya nyine ho barakadira no utayafite baguha imiti ariko ukagenda wajyama amadeni umba ndimo 500 ntago uza kwibuza ngo bakwime imiti barakureka kuri muri database bakaguha ideni abazishyurwa gute ni leta sinzi ukuntu bizaba bitaro muzabisore muri uburyo barana na leta ariko njya numva Dr Nkubiri uhakuriye avuga ngo leta irabambura kandi umuntu urwaye mu mutwe ni leta ni ko responsable yo kumuvuza sinzi ni mubizi uri umutwaro kuri leta nimwitaho ni kuko benshi nimba ufite umwana akarwara mu mutwe akenshi hari ababyeyi batabyitaho ugasanga ababyeyi batereye iyo bakangwa ntacyo twakora nta mafaranga dufite ugasanga n'uwa leta na biriya bitaro byashinzwe ari ibya arkidiocese ya Kigali ifatanyije na frere
abafurere sinzi abafurere ba nyibiriya bitaro ni kimwe n'ibitaro by'i Butare Karayesi Butare urahazi ni Gatagara ni abafurere babishinze kubera charite nyine ni frere de la charite niko bitwa nibo babishinze nyine kugira ngo bafashe abantu ntabwo bareba amafaranga cyane numva ari ibyo reka tugushimire ngira ngo abantu bajye bumva twagutumiye ngo abantu bumve n'indi si n'ubundi buzima abantu banyuramo gusa bafite ikibazo cy'ubwo burwayi bw'indwara zo mu mutwe hari abo byafekita ariko hari n'abandi baba bafite ubuzima bwabo busanzwe n'igisigaye nuko inzego bireba zagira icyo zikora ngo nabo ubuzima bwabo burusheho guhinduka kandi banakire burundu reka tugushimire rero murakoze bwana Joseph ibihe byiza cyane